ateze impagarara ushaka umwana utagira n'ikintu wamukingirije yangiza akihandagaza akanuka mu ruhame ahubwo wowe tuzengereza urugo nkandi yarongeye kuhakubona ngiye mama wa papa ntabwo kijyana kubita umuntu banza tubwire ibintu muhaye ntabwo ugiye hano utavuze ibintu musize none reka mbabaze wavuze ngo ntabwo ari bugucike kubita umuntu ntabwo dukanga maze mwene twari turi kumwe uretse ye munigadara ngubu uribwira ko wacika kaza n'igihinisha ibintu bicukoze mu cyacu n'izungu kaza n'umuhini hano uracikira uribwira ko yagiye wari ukaraguma kigarana sha kendo kigarana ara afingira iki iki kure iki oya mundakwe iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalingo mingi wana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye ngo ikazo dukurikiranye kuri Manzi Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya rwakazamura ibyishimo by'Rwanda ndagasuka mutero sase n'ubwo samatera gake cyangwa muri ucara kuri Manzi Innocent TV wirebere byinshi bitandukanye twagutegura uyu mwaka tutangiranye imbaraga nyinshi n'akazi kenshi kandi tugomba kubikora mu gihe gito ndagusaba kubana natwe gukora subscribe ndetse nawe utari wayikora ndakwinginga gukora subscribe ndetse ukanasharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka ijambo ry'umwaka mfite no kukubwira ko uriho kubw'impamvu waba uri mu Rwanda muri Amerika Asia Australia n'ahantu hose waba uriho kubw'impamvu kandi bikomeye uri gucamwe uyu munsi n'ubuhamya bwawe bw'ejo hazaza uyu munsi rero nakiriye abantu ahangaha nta magambo menshi mfite yo kuvuga bundirinda kubavuga amagambo tuzi kwivugira peti murabyivugira amakuru ariko nakwita uko nshaka nta muntu witeze nawe tuzi kwivugira umwaka mushya muhire twese hamwe kandi twongeye kwifuza abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abari hakurya no hakuno tubishije umwaka mushya muhire noneho wongeye gukubita kwa Manzi na Innocent tuje umwaka mushya muhire mu byifuzo byawe Uwiteka bihumugisha uko byifuza ariko bizasubizwa utangiye nishimye ko bamuhumeka kuba wicaranye n'uriya muntu usura byumva nta mutima mubi namukurusha ngira kibazo ngiye nicaye nabi nuba nicaye nabi sinzere bari uko nta ari kuba nta rero nambaye n'isengeri umuntu mwicaranye ntari mama navuga ngo nicaye uraho neza madamu aryo ni madamu ni madamu azeraza madamu makuruzi ntacecetse amakuru ni meza mwaka wakugendekeye neza urebye ariko uratwite ndabona uri kutwikira cyane iyi nayo nabibonye ibere ryarakubyimbanye pe reka ibere ryarakubyimbanye ndabona ari impamvu uza wiyorosha ukuntu hari ikibazo azanderera haryo ugira mama wawe mwegereze mikrofone avuga ko ugira mama wawe ndamufite ariko gutwita nta kibazo azanderera indi uzakurerera umunyamakuru nakubaza uzakurerera gituma ujisho ntacyo bitwaye rwose byaruzane ndere somba nta muntu ukorera umureba nabi gutyo Jeje bishara ari mba bagutenda nawe ubu ngubu ugiye gukubitamo uriya mwana ngo ni umuhungu ugiye kubitamo umukobwa noneho bituzana kwa Manzi na Innocent ngo bakorerere yabonye ahantu barera neza we naburera zigutanga oya nagara referena ari mu rukundo nabonye hari umwana bigisha akamenya icyonge English ko vi watu uriya mugabo bivuga twumve ko bize nawe twumve ko ari kubyigisha uriya mwana we kubara rimwe kugeza ku 10 mu cyongereza
umbaza nkande mubaza nk'umuntu twakugishije umwana yagumi wayo ari kubinjije yari kubinjije kugeza igihe ari kugora yitwikiriye nka nyina nabahari urumva none se mwana ko nakubonye mu rugo rwo Innocente uri gukora iki muri make vuga ngo yari ari guteza akaduruvayo ubu ngubu nanjye sinzi yaranutse ngo ndi imbwakazi nasanutse ngo ndera umwana ata wa musaza ntago nakubwira ngo ujye umukubita zangumi zimwe zijyana imigezi imwe bita za gasikeke navuze se atavuga ariko ndani mba navuze atavuga kubita ndani wayibasha umuntu utinyuka guta umwana ku muhanda ntabwo amukubita ngo umubashe naretse kuba matanye umwana ushaka no kuzamutwara umugabo nubwo nawe yamubuze muri iyi minsi agatwara imbeba mu menyo ku mahana yanjye umuntu uko amara ari umucuyi ariko ubundi agasimba kitwa curakazi cuyi urayizi ubwo wowe uri cuyi ubundi cuyi waya cuyi ni igisimba kibera mu giti urumva agasimba gataruka bakita ingwe niyo yitwa cuyi mu bebe waje kuba cuyi muri uriya rugo ngo uzaturire abana ubundi inyamaswa yitwa ingwe niyo bita cuyi uyu uriya mugore akorera umwana cyane uri mushaka kamunani narashyanutse ashaka ko azaguha n'umunani kandi yarakorereye umwana yarashaka ntabwo yabyo yansabye twagiye kumurera nabigusabye niko ari kuvuga ariko ubundi nduri birenge mugore abatukanye baragwira ubundi madamu ubundi kangu ubucuruzi ufite nibwo bwatumye utareshya n'abandi bagore Embonye gisa n'abagabo. Embonye gisa n'abagabo ne mama na embonye gisa n'abagabo. Nabona gajikane nk'abagabo bari haze. Mama sigore. Nabona gajikane nk'abagabo bari haze. Nyamana yavuze ngo wakigabo. Utanzamurira isukari. Isukari bwo ndayikuzamura ku buryo utazasubira muri rya rugo urumva. Bushize narakwiyamye. None twitangira umwaka mushya 2024 turi kwibohora ibibi byose. Nakabi nawe ubwe n'iki. Twebwe turimo turibohora ibibi. Inkoni, ibyago, ibyaha, urupfu, ubukene, irwango, ibi byose turi kubyihora muri 2024 imyaka itari ryarwo mave yibara. Turapfa twicwa n'iki? Uzimana dufite. Turapfa nose. Icyifuzo cyawe muri uyu mwaka ni iki? Urashaka iki bone mane? Mwegereze mikrofone. Ni iki? Ikigore cyapfa kikama umwana wanjye cyatwara. Nese ubwo nimfa kuzamubona. Use niyo yapfa ko nanjye namutwara. Nanjye aho nashaba kigabo. None se nimfa basi zamutwara. Cyane. Nese waje wazamutwaye utarenze no kunyica. Wese uri Imana waje. None ko naje kumukwaka kuneza ukamunyuma. Ibirabura kigaragaza ko umwana n'iki usibye kwibamba. Usijya kugenda umwana wanjye icyagomba nagutumye warakibonye. Ariko uri mwana waramukingije. Uzi kujya tumutangiza byaratugoye. Ubundi waramukingije. Namukingiza natamukingiza si bibareba. Uraje kumuranga inyeshyamba se. Na munyarwanda rero bunyeshyamba shapa. Wakira yawe. Na mugabo rero na munyarwanda barabunyeshyamba. Ibazi ntega afite muri uyu mwaka. Yo kwica umuntu. Ntego yonyine yo kunyica. Urashaka kuzicana. Kira kigore. Ni kiye kigore ushaka. Je nago ndikora ndimo ndirebera hakurya hafi Nyanza. Ayo magambo uvuze ntaso naguteye koko. Isoni zi. Wayasubiramo. Ese ikintu nagiye kuzana cyaka umwana wanjye. Mbareke kunyita ikintu kuko sununze manda. Imbura umugore reka kunyita ikintu pe. Sununze. Oya. Kuvuga ngo ikintu hari ubundi izina uvuga ngo wakintu babivuga neza mu rukundo. We niba uje kubivuga mu kirimi kibi ziba urumva kuza kubivuga mu kirimi kibi fata gahinje fata nawe urumva ibyo ntago tubikeneye muri urwo rurimi ko nkubwiye kandi ntuze kunzengeza ubwo rw'abana banjye bamamagaye bavuga ngo ngwarura ngo rwataye jarike ngo riguza gukomanga utabese wareze umwana arakarari hinga cyangwa rare mu rugo wareze umwana no cyasheze ndakanyaga ikintu kiraduhita ngewe ubundi bino bintu nabikoze bino bintu nabikoze ura ntago yarazi kagusanga nta nubwo yarazi kasanga Innocente anga urumva engiye guhadanya mpamvu yambariye agasengere kwari kugira nkubwire wowe agahinda yaduteye umenye wari wo uyu nguyu mumenye hano ya numva noneho cyasaze ngura karari hinga kikigora ni banda kanyago ni mbaya
ko ndi kubona kinganuri none se ngo kwategeza gutwara umugabo ubundi washatse umugabo waguteye ukubyaza buri munsi ngo bye kabiri ugiye kubyara ya gatatu wa gatatu aramutwite azamuzana Innocent amure shaka umugabo ugutera inda ari utera ikibazo urumva ntuze kugitera mu rugo rwacu none yamaye ibyanjye ngataha nese umwana kwanze kwebuze ko atagukeneye urajya wabijyane gute uzamuguru yamenye n'ubashyira mu mitimbwo zanurebe oya nanga ari ngombwa ose ufite ze imbaraga se wowe zituma umva uzica umuntu ngo ngazaza kwirukaho wenda runaraguze azanga iki kigabo kiraguze ikuvugishwa nkavuga ikigabo wazakinaraguze wenda cyaraturagurije azanyirukaho uzanyitera bwoba se muri kiriya gihugu dufite imana urumva ni iki cyo ufite cyatuma twebwe dufite imana bivuga ngo tuzakwirukaho n'umugabo ntiyakwirutse n'umwana ntiyakwirutse ni iki ushingiyeho afite ubwiza nyaburanga tuzareba none izo mana ubu niwe wabaye ryagiye nibita ryiriya ngo ni ryo ku mukobwa mwiza wabaye umukobwa mwiza ushaka kuvuga ni ryaje ni njyaye icyo nzi cyo nuko azanyirukaho mu ariko rero ndabona n'umugore ari gukanura nk'umuntu ndabona uyu mugore ari gukanura nk'umuntu wabaye umugome ndabona bwa mbere duhura nabona agatareba gutya ndabona ibyiso byahindutse wagira ngo cyanyweye intuza ubundi ni iminsi mikuru ku itariki ya mbere wanyweye iki ku itariki ya mbere wanyweye iki uyasombaze icyo nanyweye kuko ntabwo wansengera komana ijisho ryaheze nzagusenya ngaho basika nzakugura icupa ariko wumva utuje sibyo oya ntabwo ndishaka urumva ushaka ikirere jari ngarashaka jari nakwibagije koko ngarashaka jari ase ujya kureba jari kagenda tukana kuri ko yaranze kumumba ku neza reba umutekano yaramagaye abaturage kuryama biranga ahubwo ati ntagenda ashaka ibintu byose byemeza yuko none se uya mwana ari uwe ubundi uzaza gutwara umwana nta kantu ugira wamukingirijeho ntabwo tubona se ahubwo uriya mwana amenya ari umunyamugisha nawe uri kumushaka mbona nanjye nzajya kumurega guhora ateza impagarara ushaka umwana utagira n'ikintu wamukingirijeho yangiza akihandagaza akanuka mu ruhame ahubwo wowe tuzengereza urugo nkandi yarongeye kuhakubona ngiye mama wa papi wamamagaye naje kugira ngo muhe gasopo niyongera uko nzajya kumutanga kumuripotinga atambwira uko tuzabigenza mwana we ibisazi birarutana buriya rero amahoro mu rugo rwawe nimba koko umwana ari uwo ntabwo nzahagaruka icyo nzi cyo uzankurikira amaba aza gukurikira ubundi subahe uzahamenya icyo gihe ukorana na satani uba mu isi ko niko wikorana na satani uba mu isi ingwe ikurira umwana ikakurusha kuraka none se ubaye nkawe ubundi ngo hari umugabo wagiye mu ishyamba ageze mu ishyamba abona akana keza k'ingwe urumva yaragatere bati wa mugabo we uzikoraho n'urw'abantu bari igituzo we ntabwo wakibona none se urashaka kuzatugira nka babandi batoraguye akana k'ingwe sharike ntabwo ari akana k'ingwe rero ni umwana w'umuntu kambabwire ngera niba ari ibyo kambitambikemo rwose hatazajya n'umuntu uza nasakuriza avuga ngo agarutse kureba jari nicyo nashatse kugukiramo ntabwo byakunda mani nta mbaraga n'ibyo aza kurwana no ese umuntu ureshya gutyo warwana nawe abantu bareshya n'udupeti imitsingi cyangwa udufuni duhamba imbwa warwana wamufata gute babaca bugufi barabafata ukababura abantu urabafata ukababura tanzamurira isukari wa mugore shareka nkubwire imburi n'ubu ukavuga ngo uri guseka cyangwa ujunditse urukamba bavuga ngo bajunditse igikama gutanuwe ngo wa mugore we gutanuwe ngo wa mugore we njyewe ukuntu navuga byanacanze muri yariya ntabwo ari jari kuri kundembuzara uretse meri ntabwo yari yazamye ko wanyu mamanza aracyari hano yari kumpamagara ari hakurya namubonye mu rugo kandi nyina namuzi twavuga ko ari waje kureba kare
jari buranga turaje Nese kigabaza kare mu ese nawe yaba nari kubite byawe uri ko namvuna ubiri inyuma mamaga akaza hano buya kumuhezi ni yakubera tazatuma abanyarwanda biheba babonye umugore wataye umwana akagaruka kumureba byaba bibabaje kandi nta muntu byo ngibyo kibikora nta muntu kibikora ibyo rwose byaba ari nikosa byaba ari ibibazo cyangwa umbwire we mikoro muhamagare se itonda kanuka mwe mikoro muhamagare mu bantu bose ndangagotoka igomera uranga rusake nagasomye mwana gute aragatuka ziburana rusake iki n'ibyo atangiye guterera hari ibintu ari kugira se kareka nawe ureba nabi naho yaguye uri kubona atiyanduje gute ibyo bintu ni bicuci gati ya mugore we hari guterera iki reba uwo mugore ibintu afite aho ngaho hari ikintu ufite oya je nabanje kumubona ariko binyuze hari inyuma ndamwihorera kureba atangiye kuribwa nta kintu ufite ubu nta kintu ufite reka nkubwi umva mudota fati mugarure munzanire urabizi ko utabizi muzane birani ibiki muzane bayo hano muzane bayo hano shaka kwica umwana n'umurera sha nyura hanyu watuma n'imyenda nyita uranyicira umwana ubu hano uri gupfundikamo iki hano uri gushyiramo iki biri nuko umuntu hano biri mani buretse uyu mugore ni umurozi urabeshya ngo uri nyina jari kuroga hari ukuntu ngo abagore bashyira aha ngaha ubishyize he ntabwo kijyana kubita umuntu banza tubwire ibintu umuhaye ntabwo ugenda utavuze ibintu umusize none reka mbabaze wavuze ngo ntabwo ari bugucike kubita umuntu arabutaye umva kubita umuntu ariko geranya nk'umutira uruhande rwa haruguru umva kamwe sari babaze umva se bamurozi merezi bamurozi hakugira n'imbaraga uranacuragura ariko we uranacuragura ariko njyewe ntunera umugeri oya egerayo abaraza bagira katazaba abaraza barakunda uramumama wawe uramumama wawe uramumama abaye waya witupfa wayigira yapfe ntago dukanga maze mwene twari turi kumwe buretse ye munigadara ngubu nabubonye dara n'uburozi n'uburozi mwangu ngubu do dara ngubu uribwira ko nabubonye n'uburozi n'uyu waruzi n'uyu waruzi uramumama wawe kubita umuntu uramumama wawe ngubu n'uburozi ngubu ntabwo ari njye amukara yimo abaye n'uburozi Fata gutya. Ucyangera iki wamurozi? Hoya. Nimyana yindi turayikura. Uramumama wawe. Uramumama wawe. Ibi ni ibishuko. Umwana cyatwe. Ibi ni ibishuko. Kaza n'igihinisha. Ibi ni ibishuko. Muchachi ngumva. Kaza n'umuhini hano. Uracitira uri byo. Yagiye. Wari ukaruguma. Kigana sha. Hindu kigana hano. N'umurozi. Nuriya. Ndi arufite. Watangiye kose ubangura mwica. Babivugaga. Nyina buratangubwira Ubwira iki? Njye nabubonye. Ntabwo yakuye. Byagenze. Urambwira iki? Njye nabubonye. Buratangubwira ko byagenze. Nkwereke tone nkwereke. Njye nabubonye. Urumva? Nta mikino kandi. Hasoni. Uribwa kundi bukure. Uramumama wawe. Nutema kandi umuhaye ntabwo tukurekura. Hoya buratangubwira ko byagenze. Batugende hari abantu. Buratangubwira ukuntu byagenze. Byagenze. Bari misembu bona. Wamuretse. Yewe hayro vuga ngo uri. Wamuretse. Dufite ubwenge. Urimo wabaye.
Wewe muretse mbibwira ukuntu byagenze. iki byagenze Nyine mureke. byagenze bite Tarangubu. uri kumwe kurujya Umure kure. uyu mu matari yakira wafungira iki Nawe ndakuye. iki Kure kure. iki Oya mundakuye. ikizwa hano wakinga Ntabwo ntabwo kivuga. iki kwanga uyu mwabaye iki Reka mbaze mbibwire. Wagumye atacika. oya mufate njye nkwereke Mureka mbibwire. Mureka. Kigiye kugenda. Hoya. twakugira ngo hano hari ikintu hari Bate. uyu mwabaye iki Utangiye kugenda. eya wacu iki uyu mwabaye iki Mureka mbibwire ukuntu byagenze. byagenze bite nyine Wewe muretse. iki Agarana. uyu mwabaye iki Reka muretse. asiri ibiri bya kwani imikino utubwira iki Kutavuga. mwabaye iki abaye iki Uyu. abaye iki Uyu. abaye iki Namukoze. Mvuna mbe. Ndabica nanjye. Nanjye Maze none. Wamuroze nida. mwabaye iki Ngewe mwabonye mukora. Ha. Ataye ibinongora. Nitegeka ubundi. Ndacika. Muroze harimo. Nicara ndacika. Wowe wabonye mukoraho. Uko bireba gusa. Mwasize njye nasangiye namwe. papa mufashe Nasangiye namwe. Hoya ndakure. kame mukaruga umuntu hano Shareka ngubwo uyu mugore ni umugome. Uyu mugore kubona se byose sinabibona wanjye nabubonye uburozi yarabufite. Njye nabonye uburozi warabufite. Uburozi warabufite. Ikintu ko mbona ikintu cyagifite ikintu Hagira ngo kiratumara. None se uriya murozi umenya n'umucuraguzi. koya mureke tubanze twite kuri uyu muntu Waratanga gitero mureke tubanze twite kuri uyu murwayi mureke tubanze turebe uyu murwayi twakomeje kwirukanka natwe twafata umwanya ngo turebe ukuntu umurwayi ameze ahubwo se turakora iki turakora iki ubu ngubu nose urabona hari koko mbwira turakora iki koko abagore b'abagome ubundi uriya mugore naramubonaga nkamubonamo umurozi ariko mwana yacyahumeka. twese tujye kwa muganga tusaka umuntu amusengera dukore nose turakora iki Kinyarwanda wakina. umva rero ugiye kumurikira ikintu kigiye kuba sibyo kuro kamera none numara gukuraho kamera twebwe dushaka ukuntu umuntu tumujyana bajye kumusengera sibyo gusa turamushobora ahangaha Turamushobora. mana nyagase ntabwo twamushobora reka njye nkwereke reka ngende n'abazi nshaka abantu bagira ute baza bamuha Uriya mugore ni umurozi wanyiciye umwana agakubwa nk'abantu mwe mudusengere ubu ngubu Mana uri mu ijuru ushobora byose. Najyaga nsenga tuganira ariko noneho nsenze ndikurira umbabaro nzurira umwana. Ararembye pepe. Babaro nyiriza umwana muri ya murozi aramwisha kandi neza yagize uyu mugarure mwami wanjye. Imana ndi gusengera b'inkorere neza yagize ari uriya mwana iramukiza.